basuje nshuti bakunzi ba Bibiliya TV tubahaye ikaze muri uyu mwanya nkuko bisanzwe tubagezaho ibiganiro bifasha gusobanukirwa Bibiliya n'ibyo musoma mukabyumva uyu munsi Pasteur Michel Zigirinshuti aradusobanurira byimbitse Zaburi 124 niba ukundi ibiganiro tukugezaho wajya ukomeza kwikurikirana kuri Bibiliya TV ukanakora subscribe ndagushimiye nguhaye ikaze katariwe wari uri mu ruhande rwacu ubwo abantu baduhagurukiraga baba baratumize bunguri tukiri bazima ubwo umujinya wabo wacanwaga kuri twe amazi aba yaraturengeye rwose isuri iba yaratembye ku bugingo bwacu amazi yihindurije aba yaratembye ku bugingo bwacu Uwiteka himbazwe utadutanze kuba nk'umuhigo w'amenyo yabo ubugingo bwacu bukize nk'uko inyoni iva mu kigoyi cy'abagoyi ikigoyi kiracitse natwe tuvamo turakira gutabarwa kwacu kubonerwa mu izina ry'Uwiteka renyijuru n'isi amen icya mbere ndavuga gato ku mateka ya Dawidi Dawidi ni mwene Yesayi Yesayi nawe akaba mwene Obedi Obedi nawe akaba mwene Bowazi uwo yabyaranye n'umunyamahanga kazi witwa Rusi Dawidi akaba yarimikishwa amavuta mu gihe kigoye kandi kiruhije igihe Sawuli yari yanzwe n'Uwiteka umwami wari uriho twa Sawuli Bibiliya tubwira muri Samweli wa mbere ibice 16 guhera ku murongo wa mbere mvu ko havuga Uwiteka abwira Samweli ati ariko Samweli uzageza hehe gusabira Sawuli no kumusengera kandi naramwanze niko ayo magambo avuga Uwiteka yaramuhoye ko Sawuli Imana yamwimitse ku ngoma hari imirimo ibiri ikomeye imushyiriyeho aho hantu nimpagera cyangwa aho ngaho ngeze uhite nawe wumva ko hari ibintu Imana ishaka gukora ku gihe cyawe si ngombwa ngo ube umuyobozi runaka buri muntu wese uriho hari ibintu Imana imusaba gukora mu gihe ariho iyo utabikoze rero igihe cyawe cyose Imana ikibara nk'ubusa nawe ikubara nk'uwirimo guhomba kandi nawe ubuyihombya Sawuli yagomba gukora ibintu bibiri icya mbere nicyo bita mu gifaransa vengeance guhora Imana yari yaremereye Abisiraheli yuko abamareki babazongereje babatesheje umutwe munsi umwe ababwira ngo bari abamareki mureba babazongereje ntabwo muzongera kubabona ukundi nzamaraho kwibukwa kwabo mwisi Sawuli rero yimye ingoma ahorera Abisiraheli agenda ahora abamareki icyo rero yarakishe kuko yagiyeyo ntiyabamara arokoramwo bangahe babiri mutekereza kurokora abantu babiri Imana ikabiguhora warimbuye igihugu warokora babiri bonyine Imana ikarakara kandi kaguca ku ngoma icya kabiri Sawuli yimikiwe nugutoza umwami nyamwami nugutoza umwami Imana ishaka ari wende Dawidi birumvikana noneho rero ibyo byose byaramaze kuba Bibiliya tubwira ngo Samweli nk'umutambyi wamwimitse nk'umuhanuzi wamususe amavuta tubisanga muri Samweli wa mbere igice cya 10 kwimika kwa Sawuli urumva yarababaye biramubabaza na ubwo atangazwa n'ibintu Imana ikoze kuri Sawuli ngo umwuka mwiza w'Uwiteka amuvaho Sawuli asigarana umwuka mubi gusa umuhagari ku mutima reba umwami mu nzu akarira undi mwanya akaba atangiye arebye nk'imirari undi mwanya akaba arahobye ataye inkonda Sawuli arakubita ikarangirika uko Samweli amusuye cyane ko ari wamukurikiranye kuva yamara gukora icyo kintu cy'intege nke cy'ubwenge buke cyo kutarangiza iby'Imana yamushinze niba mwibuka niba musanganiye ni nawe wamwatuje aramwatse uko guhogera kw'intama no gutama kwe ati nibo ndabyumva mu matwi aravuga ati nizo nari nzamukanye nazibonye nk'umuntu wabaye mu nka ndeba icebe ry'inka ndeba urwakana kana rwayo ndeba umukondo wayo mbonira nanuye nsanga nayizana batseruye iriya iriya ruge yose nayirenge nsanga yatambwa Uwiteka aramubwira ngo
ntabwo Uwiteka yishimira ibitambo kuruta uko yishimira umuntu umwumvira. Kuki wakoze icyo wakibaye nk'umupfu? Kandi kuva uyu munsi mwuka w'Uwiteka kuvuyeho, ugiye kujya uhangaho n'umwuka mubi. Ariko nubwo Samweli amubwiye kuriya nk'umuntu wamwimitse ngo agumya kumubera mu masengesho, agumya kumubera ku mavi amwingingira, munsi umwe rongo aramubwiye ati, Samweli, mu by'ukuri buzagereza he gusenga wiyiriza ubusa kandi wingingira umuntu namaze kwanga? Niko handitse meza mi, haranditse ngo urimo urasabira umuntu nanga. Abanyampano, mujye mwitonda kuko ushobora kwingingira umuntu. Kandi mwatangiye kubigira nk'ikintu cy'ikiraka, kubyo wareba umuntu w'umubosi akagutegera, akaguha imodoka izakujyana ukajya ku musozi, ugiye kwingingira umuntu Imana yanga. Ahubwo banza umunyureho, umufashe kubana n'Imana neza, mufashe kwezwa no kwatura. Naho ibyo kujyayo imushubati, iyo misozi yose na pinusi n'ishyamba n'umyobo n'amazi, wingingira umuntu Imana yanga. Monami, banza umenye uyu muntu ngiye guhuza n'Imana, ngiye kuvugira ku Mana, abanye nayo ate? We kuruhira gatsi. Ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana imaze kumubwira gutyo, iramubwira ngo ahubwo mbabajwe n'ukuntu urimo guta igihe hano, kandi njyewe deja namaze kwibonera undi mwana umeze nk'uko umutima wanjye. Haleluya, amina. Ndababaye cyane. Iki gihe urimo gutangaha, haguruka ngwino umbwire. Nyura mu rugo ufata ihembe ryawe uryuzuze iki? Amavuta. Uze nkwitumira i Betelehemu kwande kwa Yesayi, kuko namaze kwibonera y'umwana umeze nk'uko umutima wanjye ushaka. Intambara ya mbere ikomeye Dawidi yagize ni ukwimikirwa ubwami kandi hakiriho umwana. Icya kabiri gikomeye, abantu yatoranijwemo. Yego, abantu yatoranijwemo. Nushaka guha agaciro icyo uri cyo, ugashaka guha agaciro uri we, ugashaka guha agaciro gutoranywa kwawe, ujye umenya ko uri we hari abandi babyimwe. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo Esawu naramwanze, Yakobo ndamukunda. Pointre, urongera wikize ko ariko havuga se. Kandi abo bana bombi ni impanga ziva mu nda y'umugabo umwe witwa nde? Isaka. Abantu benshi bakunda kwibaza kuri icyo kintu, bakacyitirira urwango rw'Imana cyangwa ngo ubugome bwayo. Ndavuga abapagani bavuga ngo niba Imana yaranze Esawuri igakunda Yakobo, ubwo nanjye niba yaranyanze sindarwana n'iki? Mureke ndinywe, nditumure, ncishe mu zuru no matwi. Mwese munywe impara, mwe firitire nsugute, niba inyanga sindacyaramira iki? Barahari hangaha dwa muri uyu mujyi, barahari biroshye mu byaha, babyihaye burundu, basaye, bazanzaye, batebeye, basomye, bamize nkere. Bavuga ngo niba Imana yaranyanze, muragira ngo ndamire iki? Umva igisubizo, nta nana hagera hariya n'imbere ya Kristo. Umva nshuti yanjye, niba hari umwihebe, vuga uti nzarunywa nsambanye umukuru n'umuto, garuka, Kristo arahari yakurwanyeho, yarakuvuganiye. Kristo yaje guhindura imikorere y'Imana, Kristo yaje koroshya Imana, Kristo yaje kuyiganiriza, arayicubya kanzinya, arayibwira ati niba gucungura byarakunaniye ukabura uwo gucungura, nkaba niyangaje ngiye, ndagusabye hagarika impfu. Urakarira umuntu uhita wica, gabanya impfu, njye mbanza ndwaze nsindagize. Ariko mu gihe nkikubwira ngo ndacyarwaje, haleluya, Kristo ataraza Imana yakoraga nyine ukwayo. Ubu tubaniye nawe muri Kristo, ubu ibintu byaroroshye, nimwigire uko mwigire. Haleluya, Data shimwe cyane. Ndacyakomeje kuvuga Dawidi rero, ijambo ry'
imana bivuga yuko Samuel amanutse agiye kwimika agira ikibazo iyi nkuru iravuga ite ko ngiye kwimika umwami undi ariko imana yahaye ubwenge abakozi bayo ndayishimiye ngo agera yavuga ati narinje hano gutamba ibitambo narinje gufatanya nawe mu muhango wo gutamba igitambo bwabwira Yesayi hanyuma tugatamba nibyo yagira ikindi yongeraho wamaze kubona hamaze kuza umwuka mwiza n'ubusabane ku mana ijuru ryaresa imana yabegereye imana ishimwe ngo aratoboka ajya yabwira Yesayi tumva rero Yesayi nari ndi mu masengesho nsenga ntako ntagize ningingira Sawuli namusengeye mu gitondo na nimugoroba shyiramo niyiriza n'ubusa yego ariko none hakuma nk'uko nibwo Uwiteka arambwira ngo nimpaguke mu masengesho ne kunya gusengera umuntu Imana yamaze kwanga rero nibwo imbwiye ngo yifitiye umwami ngo kandi mufite hano haleluya hani Betelehemu Imana ishimwe mu murenge uyu n'uyu mu kagara kanaka mu mudugudu uyu n'uyu mu rugo rwawe gutoranywa n'Imana birashaka kuvuga ku Uwiteka akuzi kuva ku gihugu kandi ntagakwitiranya ntagakwibeshyaho nubwo uririkara nk'abandi nubwo wari inzobe nk'abandi nubwo witeranywa n'abandi Uwiteka ntiyibeshya amazina arakuzi neza rero amen jambo ry'Imana rivuga ngo amaze kumubwira amagambo Yesayi ati Imana ishinga kubintekerejeho igategeza ku bana banjye ngaho reka nzi mbakumurikire aratangiye arabamuritse ubwo yabamurikaga yabamuritse akurikije uko bavuka Isera atangiye azana Eliyabu ngo Eliyabu imfura yanjye ngo uyu murebe uruhanga rw'uruhanika ngo uyu mwana wavamo umuyobozi niwe nadega ntuma akabanguka nguyo akamuvuga yajya kurangiza umwuka akabwira Samuel ngo uwo namwanze azana ubuheture bose umwuka abanga bose arabangiza abanga umwuka amaze kubanga bose uzi cyakurikiyeho Samuel yabajije Yesayi ngo none se naba warangije ndatirarangije ako kantu ibitabo bisobanura Bibiliya biravuga ngo katumye Samuel abashoke ukuntu yibaza niba umwami Imana yaramubeshye cyangwa niba impano yivangiye ngo ariko arimo yibaza imbaraga byazanye n'ukuntu ijwi yaryumvise kandi ise w'abana amubwira ko abana barangiye ngo akibyibaza ngo yumva Yesayi yaravuze ngo cyokora ngo ndabaza abahanuzi nyine ntimujya muhishwa ngo hari undi mwana mfite ngo ariko ubu ngubu impamvu nta mwigize hafi nta bibereye mbese nta muyobozi umuri murebye niyo mpamvu nta mwigize hafi muri seremoni ni umuntu uba mu mukenyo igiye mu ifamu yapfuye kuri refura gusa ngo umwuka bwira Samuel haleluya aramubwira ngo ntugire icyo urya uwo mwana ataraza kuko uwo bakubwiye udahari uwo bakubwiye batabitekagaho ni uwo iyagahirwa niyo iyakamwa Dawidi wabigawe Dawidi utabyitirirwa Dawidi utabitekerezwaho nk'uko aravuga ngo nturuhuke batamuzanye nawe yumvira iryo jwi abwira Yesayi ngo umutima wanjye uraruhutse kumenye ko hari undi mwana nashaka baragiye kure kungana iki ndamutegereza amen ntabwo tujya kuruhuka nta kintu turya nta kintu turi bumwe uwo mwana ataraza babaragiye rero umwana bajya kumuzana kigeragezo gikomeye cya kabiri aricyo nkiriho ni ukuba b'Imana yanze abo umwuka yagiye yanga nibo batumwe kujya kumuzana Eliyabu umwuka yanze Shama umwuka yanze
Niwo sabwiye ati simbukeriya simbuka simbuka ujya kubwira Dawide ngo aze umushyitsi aramushaka. Hari igihe mbikurura ngasanga yarabimubwiye nabi, ntabwo yamubwiye message neza. Ubwo yamugeze arambwira ati cyishwa hasi gute mpa n'inkoni nsigare ku ntama nyine mu rugo ngo hari umushyitsi wahageze mu gitondo yizinduye, none yarahiye ngo nta kintu aho ngo utarazara. Ariko si gute nyine ntumbaze byinshi sha, umva wabivugana umushiha ariko urantumikira, wenda ubimbwira urakaye ariko ubwo ari igihe ntumikira. Ni igihe ngo umbwire iby'Imana itegetse, ni igihe ngo nitaba abashyitsi we zisigareho nawe. Reka nkubwire, ndetse zisigaye izuba ry'akazi naba nanjye naragiye mu gitondo cyangwa narimenyereye, ugiye kuzisigaraho uri kumena agahanga kuko ari ku iteka abishatse. Bene data, Dawidi araza, Dawidi ageze mu rugo, ijambo ry'Imana rirambwira ngo Dawidi agituruka kure, amen, Samweli akimukubita amaso, umwuka abwira Samweli ngo wa mwami nguri yaraje nakubwiye, ihuta umwimikisha amavuta umusukireho ihembe ry'amavuta imbere ya bene se bose. Imana ishimwe ngo arimusukaho atya ari kunkumura avuga ngo nguko Uwiteka kwimitse ngo ube umwami w'ubwoko bwe bwa Isiraheli, amen. Imbere ya bene se bose keretse abantu bagiye gusigara mu ntama gusa. Icya gatatu, haleluya, amina. Hanyuma rero ubwo amavuta yari amaze kumubaho, yamaze kwimikirwa ubwami, hakurikiyeho ingingo ya gatatu Uwiteka yakora yitwa iyo uzaba umwami ukwiye gutinda ibwami. Hari amateka namenye yuko umukobwa wagombaga kurongorwa n'umuhungu w'umwami, itegeko nuko agicuka ku ibere bahita bamujyanayo kugira ngo ajye kwiga imvugo nziza ya gipfura. Niba utabayeyo uzavuga ibintu bagusende nta rwandiko. Ngiyi impamvu umuntu yageraga mbere. Rero icyo gihe rero Uwiteka wimitse Dawidi, ni wowe wifitiye inshingano yo gushaka uburyo amugeza hehe ibwami. Uwiteka ni umurimo we, ni inshingano ye, ni ibye gushakira Dawidi iki inzira akajya kuba hehe. Ceceka wumva uko Uwiteka yayishatse. Rero umunsi umwe Sawuli arasaragurika, yewe asohoka yirumye yataye inkonda yahobobye yarebye imira, yewe umugaragu aravuga ati nimuze mumureho ukuntu bosi yabaye, aho kugira ngo bosi ati inkonda bazi wamwica akavamo bazi mana. Uwo munsi bose bamushungere gutya, arimo ati inkonda avuga ibintu by'ibigambo ngo umwe aravuga ati kandi databuja nzi ikintu cyamukiza ngo ye, abandi bati ngo nzi ikintu cyakiza databuja ndatunakize igihe. Ubu databuja aramutse abonye umuntu w'umucuranzi w'umuhanga yajya afatwa gutya akamucurangira, genda bizi neza ko bosi yakira. Gusa uyu mwana uvuze ibi bintu n'abasazi bangahe azi bavuwe n'umuziki, ko muziki uyu muntu aranga umuti wamuvuriye, uyu mwana ibintu avuze abikuye. Ariko iyi ni Imana irimo gushaka inzira, amina. Igihe nikigera izishakira inzira, kuko ni Imana itagisha inama, ni Imana itabura uko igenza. Haleluya, sibwo se ibyo bintu bifasha ko seriye bakabiha agaciro bagatangira baturose ubwo ngubwo. Uwo muntu se yaboneka twamuva neza, ahubwo ndamuzi Dawidi mwene Yesayi w'i Betelehemu, ni umusore w'umuhanga n'umunyambaraga n'intwari ari mu mwuka w'Imana n'umucuranzi w'umuhanga cyane. Aramuvuza arangije ati uwo mumuzanye nzi ko bosi yakira. Ubu si uyu muhungu wo kwa Sawuli urimo guhamiriza Dawidi, amuhamirije bararagiranye bahuriye Uwiteka aca inzira. Tunyaruki, umwami ahita atuma kuri Yesayi, Dawidi bahita bamuzana, uwo mwanya araza. Ahageze akaririmbo ka mbere yacuranze cyangwa yaririmbye, ntabwo yagombye kuririmba igitero n'inyikirizo, yakoze marcha gusa
mumurya umugabo arakira acya gusa ngo ego umugabo arazanza mukada uvuga ati niko yemwa ako kazi kise uturutse hese urinde se sha tinitwa David ntutsi Betlehem kwa Yesayi kandi mwe mwantumyeho bagutumyeho bate nyine bambwiye ko ngo munchaka kubera ko byose babipanze yacanganyikiwe niyo mpamvu muzanasanga nyuma yo kunesha Goliath no kumuca igihanga ibicumi na birindwi mirongo itanu na gatatu na kane na gatanu muzasanga Sawuli yarabaje gatatu kose ngo uwo muntu ni mwene nde muzi impamvu ni ukubera ko igihe cyose yamurwanyije n'ibintu byose yamukoreye yabikoraga mu myuka mibi ubu uyu munsi bakize Goliath nibwo Sawuli ari conscient azi ibyo noneho Dawid arimo ariko ntaramenye uwo ari we mwabyumvise tugarukije inyuma gatoya aramucurangiye aratashye ko Dawidi hari igihe yamaze ibwami ariko akora ataha ibyo mwita nyakabyizi agacuranga yarangiza akagira ate agataha ingorane sasa Sawuli aza kwandika ibaruwa ayandikira Yesayi ivuga ngo nyakubahwa Yesayi i Betlehemu ndagushimira umwana mwanyoherereje kandi uwo mwana mu by'ukuri antonyeho angirira umumaro n'akajisho mfite ni ukubera uwo mwana ariko ikibazo gihari ni iki ngiki hari igihe mererwa nabi yatashye yatirimuka hagiye nkagubwa nabi ijo ntazongera kugarura kenge ariko ageze ahangaha akaririmba nagira ngo mbasabe niba bishoboka nyakubahwa mumunyegurire mumumpe bidataha wabyumviswe ibintu by'amana batangira nuko ibintu by'imana bigenda urabanza ugakora utaha amayi none mwebwe mushaka guhita murara reka imana ica inzira ubanza ugereyo numara kugerayo ukora ugira ute utaha uba utaha yishakira inzira uze kuhaba permanent wowe urashaka permanent utarabona na temporaire kandi mw'abantu mwese nzi kuntu ibaruwa ngo igere kuri Yesayi haleluya yandika indi ivuga ngo icyo mushatse aba ariko kiba mwami ibiri mu gihugu ni ibyanyu nanjye sinazerwa no kumutunga ahangaha umererwa nabi izo ntama abandi bazaziragira ubwo abandi ni bande nabo umwuka yanze ubushize yego babandi yagiye atondekanya abashorera ashingiye ku masoso ku ruhanga mutonzi mwuka yanga diplome ihanitse iciriritse azero banga none ubungubu nutarageze munsi y'igiti yageze hehe ibwa wabikoraho iki se ibintu byakozwe n'imana nta kintu wabikoraho hari igihe umara igihe urakaye uhumekera mu mazuru gusa ariko yamaze kubikora ntacyo wabihindura ihangane nageze ibwami ntacyo wakora rero uko nta ruhare wabigizemo ngo ngeyo ubundi baravuga muri administration ngo ibyemezo byafatiwe mu nama utageramo ntukabirwanye ubwo yaranje ubinezererwe niba nta n'umunezero ufite wishakemo gerageza unezerwe kuko byafatiwe ahantu utagera muvuge ngo amen Dawidi ngo agereyo ikigeragezo gihindura isura gihindura mutekereza umugabo vurema wiyandikiye nuko kuboko akavuga ngo uwo mwana ngirira umumaro kuva yaza nibwo nabashije kubona agasura n'akajisho mu ndundurire noneho hagereye acuranze akize ashaka ahantu icumu rye riri aryiyegereza gahoro mu bwenge uramureba Dawidi nawe yafashwe yahanditse bimwe byanyu muririmba muhumirije shahu gutwarwa ntacyo nuko nta Sawuli uririmbira hano Dawidi yatwawe ari muri ibi ngibi data wa twese data data yewe yagiye arayicurangira mu irugu gutya umugabaza irinyagwa ry'icuma rye ari muboneza ngo agira ngo ahamye mu mutima neza uwo munsi ngo rihita nuko aha ku ishati rirayuhurura rityo rijya mu rusika ritaha mu rusika arangiza indirimbo ye neza kuko icumu ryari ryo nta rindi ryari riri aho ngaho icumu ni rimwe kereka imyambi niba myinshi none ryagiye ryasohotse mu rusika aramutera iriya rindi ngaruna mabwira imana ngo mana ndavuga Sawuli
ibishoboka bite ku muntu undi imbere mu ntambwe nge yamureba namutera icumu simuhamye nateye umuhunda nateye iraba nakoze byo nateye abakure naraboneje intego umuntu wo mu ntambwe zingahe ni gute ntamuhamije hari umuyaga suri huhye ngo rihembe mana ibyo uyu mwana nzabimenye nyuma nimumvugira ngo mena ushobora kuzabona ubuhamya udahuye n'ikigeragezo icya kabiri ihanganira abantu bakugerageza bazagutinya sa sesire ubu Dawidi agira ibintu yavuze aha uzi ibintu yavuze muri Zaburi mu migani ya Salomo yaravuze ngo amakenga umuntu afite amubuza kwihutira kurakara ngo kandi biguhe icyubahiro kumenya kwirengagiza inabi wagiriwe niba utaragira abantu nk'abangahe bagutinya bagutinyira ukuntu ubana n'Imana imizi iracyari mikeya ubutarongera mubone zirindi amubone zirindi yariboneje nk'abantu mu jisho ngo rifata hano aho bita munsi na z'amatwi aha bihita munsi y'ugutwirirya irongera risohoka mu rusika ngo arongera byibazaho uwo munsi atinya Dawidi undi munsi yamutinyeho ngo ni umunsi yamuhize mu ishyamba kuko Dawidi ageze haramuhunga maze ngo agere kumuhiga mu ishyamba gamaze mana we aza kugera ahantu ngo afatwa n'ibitotsi umva Imana yacu Imana ibikira umugabo umwami w'igihugu iramubikira asinzira nkajya kuri antene n'ingabo zose abagabo barasinzira barasama baragona barahirita ya papa abagabo umugabo arasinzira Scott zirasinzira umutwaza imbunda arasinzira buri muntu wese arasinzira kandi ntihagaze kwa turi duke twimbana mwuko abagabo baraterera barape kubera uwiteka jambo ry'Imana rirambwira ngo maze uwo munsi Dawidi witeka aramukangura ati ngwino nkwereke ngwino nkwereke ko ndi Imana yaguhamagaye ngwino nkwereke ko ndi Imana yakwimitse ngwino nkwereke sha aramuzanye agera ahantu bari basinzire basamye rwose tata we kankwinginge niwumva ugize udutotsi ho gake ukumva twaje kumva turimo turagenda twuganza caha ngaha caha va mu bantu gusinzira mu bantu waseba nyamara waseba yewe abajya musinzira mu materaniro waseba no mu masengesho hose caha ngaha uta Dawidi na rwagati mva abagabo basamye gutya bahirise kumanywa gutya basinziriye byerekanze nkwereke kandi witeka aramubwira ati mva ubu uyu munsi ureba akantu wakora ku bwenge Dawidi ari harimo arabireba umwe mu ngabo ze ngo ahita aturuka ku ruhande cya ngo aramubwira ati nyakubaho ndavuga mu ngabo zande za Dawidi yari yatangiye kugira mbese abana bo gutoza bo gutraininga yajya mu ishyamba ngo ati databuja ndi imbere y'Imana ukorera wizere yakwimitse jye uko mbibona nubwo ntari umunyamasengesho nkaba ntari n'umurokore wenda ariko uyu munsi w'iteka yaguhaye umwanzi wawe yamukugabije kabisa uburondi wowe ntabwo nakwirira mbaza Imana ngo mana nkore iki oya nakusimbukiranya nkagete kurari moya gusa Dawidi aramubwira ati umvure wa mwana we ayo magambo n'ubundi butari ubuzayirinde mu buzima bwa uzirinde yego kuramburira ukuboko ku muntu witeka yimikishije amavuta amina yaba ikigoryi yamera uko mudashaka yaba atagira imvugo nziza iryoshye umuntu wese wimitwe by'umwitondero asoni witeka yaranyiyamye ko nta muntu nzaramura kuboko ntibishoboka cya gihungu kitinya kubaho ubwo ni wowe witeka bibujije kubera ko mufite imikoranire mukorana nge rero nta by'amavuta nta yandiho ntayo nsiga ntayo nsizwe nk'uburenganzira ndagira njya rimwe nsimbuke ndatikura rimwe gusa muhwanye n'ubutaka turangiza dutaye humura wowe uragumye ubumwere nta mugayo kujyaho ariko reka nikize umwanzi Dawidi akiyasopo we uwo munsi w'iteka yishimiye umutima wa Dawidi
Hallelujah. Harafa ngo dawe ndakubonye sha. Nambe nane nakubonye ko ndogira kubonye. Zina y'Imana shimo. Uzi ko byagenze? Witeka mugatumva. Bagisinziriye ifatira gacuma anwesha. Utware inkono ye urunwera anwesha itabi. Utware icumu rye ryiza bamurindisha. Ubijyane wigire kugandi gasozi. Wageze hakurya umukara mwambwira ngo sakuza ukomere numara gukomera. Hallelujah. Sawura rakanguka. Akangutse. Ngo akangukira hejuru. Dawidi aramugatira kunye kubaho. Uzageza hehe? Kwirukanka ku muntu winzira karengane. Umuntu muzahurira mu ishyamba. Uri umuyobozi wabonye kwicara mu biro bikuru muri presidansi wica utuje. Umuntu muzahura wirukanka mu bitovu n'imishubi n'imigenge. Byakuhuruye nkuhiga inkware cyangwa uhibwa imbwa mva nyakubahwa. Ubuzavaho kurimo guhiga iki kabisa. Ariko ntacyo ntakigwende ku mutima wakubwiye gusohereza abahungu bawe baze batwara ibintu byawe dore ngibi. Ngira icumu ryawe, ngagacuma kawe, ngura urumwero rwawe, oheza abana bawe bazabitware. Ati ibyo wabibonye gute? Nyine se banze ubyibaze nyine. Nyine se nabibonye ryari? Nyine igihe nabibonaga uwiteka yari yakumpaye. Ariko nakubushijwe nuko. Uriha amavuta y'uwiteka. Kandi nararahiye sinzaramburira amaboko ku muntu witeka imikije amavuta. Yagiranga mubwire ngo niba uhagacira amavuta yakwimitse. Yego? Sawuri, niba uzi guhagacira amavuta yakwimitse. Hagaciro nabandi bayimikishijwe nubwo baba ntacyo barabacyo nubwo baba ntabo barababo. Ubahahicaye mw'abantu bari ha amavuta y'Imana. Bari ha amavuta y'Imana. Aharimo abana b'abakobwa bari ha amavuta y'Imana. Ariko ntabwo igihe kiragera ngo ayo amavuta agire icyo abagira cyo. Niyo mpamvu mu kimeze gutyo. Niyo mpamvu nyine mu gitega, niyo mpamvu mu kigere ku zuba. Niyo mpamvu nta n'ukumenya igihe kiragera. Bicara hurambye ufashwe dutahe. Ariko umunsi amavuta yakugeje ntahagomba kukugeza. Uzasobanuka. Buri muntu wese akwiye kuguha agaciro kuko ntabwo azuzaba uri mu gihe kiri imbere. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana yarambwira ngo na nyuma yongeye kumuhiga nshuti zanjye. Kandi icyo gihe cyari kibi cyane. Ngo Dawidi abwira Yonatani, ambwira ati Yonatani, iso amereye nabi iso zanyica. Yonatani, ni ukuri kose nubwo uri inshuti yanjye. Yonatani, iso zanyica sha. Kabisa uyu munsi ndashaka gucika hano nkagenda burundu. Ikintu gikomeye ni uko iyo yamererwaga nabi yiriwe muhiga uyu munsi. Nimugoroba agasara. Bazanaga Dawidi ngo agira ate? Ngo acurange. Acurangira umuntu wiriwe? Wabishobora? Gucurangira oya. Nimugoroba umuntu wiriwe aguhiga ararembuye. Ngo birasaba indirimbo yawe ra? Wayiririmba? Kandi kuririmba bisaba ngo ushinyike n'amabwene na muzaza yose. Ubwo niba ari ukwiririmbira ku mutsi w'iryinyo byihorere. Biragusaba kuririmba unezerewe, unezerewe ngo uri Imana itabasha kubeshya, uri Imana isohoza amasezerano. Ntabwo ari ukuza ngo mpagare hejuru ngo uri Imana itabasha kubeshya, uri Imana isohoza amasezerano. Ntabwo ari ibyo, mva hejuru. Niba ushaka kunyirukana nk'imyuka mibi, banza nawe wirukane kurimo. Uri Imana itabasha kubeshya ye. Niba imyuka mibi igenda. Urumva uri bubasha kuririmbira umuntu waguteye icumu kangahe mu munsi? Uraririmbira umuntu wakwiriweho? Bwa kabiri, uwo munsi abwiye Yonatani gutyo, ngo Yonatani amubwira tuva. Data, nibyo arakwanga narabyumvise ariko numva ntacyo azagutwara kamema. Uyu munsi Dawidi amubwira ati uyu munsi ndamuhunga ngende njye ahantu naramuka ateye icumu naramuka avuze ngo arakwica uyu munsi ndatera icumu nirigwa hino yawe riba rikubwira yuko yakwihoreye ntajya gutwara nirigwa hirya yawe riba rivuze ngo ugire ute ukomeze uhunge muzakumereye nabi nuko babipanganye aragiye Dawidi ngo amuhungire ahantu mu buvumo. Ageze mu buvumo ngo abonamo umwobo agira ate
awinjiramo kandi uwo mwobo ku munwa wawo ku mwinjiro w'umwobo ngo hari hari ibyatsi byinshi Dawidi aragenda seseramo ngo umwami ahageze amenya ko ariho Dawidi ari ngo hageze aramushakara mu buru naho kumbe Dawidi yagiye hehe mu mwobo akiraho juste aho ngaho nyine mureke mwumva Imana uko ikora ngo yumva ashatse kwihagarika mwebwe mubyita kwihagarika ariko mu mvugo y'abami y'imfura babyita kujya ku nama umwami ajya ku nama ntago ari mu nama yewe ku nama yitambikisha cyangwa ajya ku nama arimo yitunganya ngo ajye ku nama yumva ashatse n'ibindi ibindi byo babyita gutwikira ibirenge hanyuma rero byose ahita bikorera hafi aho atwikira ibirenge kandi ajya no ku nama aho ku gihuru nyine niho atwikirira iki ibirenge ajya no ku nama aho ngaho naho ubwo hantu arimo kubikorera ni ku mutwe wa Dawidi neza ku mwinjiro w'umwobo Dawidi yihishemo ni muntu y'amatwi umwuka abwira Dawidi Haleluya. Ngo uyu munsi buhamya bwawe ndongeye ndabuvuguruye. Soho kurya kidogo. Ni cyuma cyawe gicyaye. Ukegete icyo kintu cy'inyuma cyose. Kimwe umuntu azinga atya mbega kugira ngo atiyanduze atya. Dawidi ni cyafasha akihurura akegeta atya. Yego? Aragisigarana. Basi umugongo arangije kwitunganya rero hahaguruka wenyine aragenda. Ariko aramubuze. Abaho yumva agize ate amubuze ngo ageze ku musozi nkariya Dawidi arakomera ngo mwiriwe mwiriwe nyakubahwa amakuru yanyu nyakubo niko ye mumeze mute ko mwabunze ishyambara ariko wenda nukurambagira umwamarambagira hashaka wenda mwashatse kuruhuka mu mutwe ntacyo ariko ngira icyo nababaza akacyenda se murakazi Agakenda nawo mukazi nyakubaho Mwamuka karebe abona karasa ni kanzuye niko sha undatikarame uwo mwenda wabonye nyine nakubazaga niba hari umukazi akuye mwenda nuko kumana uwo mwenda urasa ni kanzuye nyine kuri cyarakira riba binikira Dawid ndatikarame icyo si gitamushi kanzuye nyisha ndatinya kubaho se nyine ni mwibaza igihe na gikatiye Imana ishimwe nyine ni mwibaza igihe na gikatiye iby'ubushize yabikoze basinziriye ibyo uyu munsi abikoze umugabo ari maso neza arimo yitunganya hariya atwika ibirenge Arambwati nyakubaho rero ndagira ngo nkubwire ko nkomeje kumvira Imana igihe nakataga ikanzu nari ngufite moko yego ubwo siye nikurira nkaha ngaha mukata mugongo amara nka yatoba impyiko n'imyijima nkabihamya wari kuva aha ariko nabibujijwe tujuru nuko uri hamavuta y'uwiteka akarona gakase kugira ngo nkwereke yuko ubu niyemeje kukwihorera witeka wanyimita akaba ari uzakwiyicira ijambo ry'Imana irambwira ngo uwo munsi Sawuli yongera gutinya Dawidi cya amena haleluya haleluya tuharenge twihute Uzi cyakurikiyeho Dawidi yahunze Sawuli amuhungira ahantu bita Sikulagi uwo murenge wose Dawidi yahungiyeho Sawuli ngo Sawuli yaje kugota ahica abatambyi ahica abahanuzi ahica umuntu wese uvuga ko yera ruwera ahica umuntu wese uvuga mu ndimi nugira imbaraga gusa mbega umuntu wese uri ikimenyetso cyo gukizwa ashaka nde
umuyobozi w'uwo murenge baramubwira ati dawe biragaragara ko ntakibonye aho nguhisha mwami yamaze abantu kandi ntanze atarimo kujya gute atarimo kugeramo sibwo se Dawidi yisarishije amina uwo munsi umwuka mutegeka kujya gute kwisarisha iyo usomye ibitabo bisobanura bibiliya usanga bivuga ngo uwo munsi yisarishijeho haleluya ngo Sawuli akimubona ariko murakumva mukumva ndetse kugano ngo Sawuli amubonye yisari yavuze ati uyu se nakwirwa mukoraho iki kandi nanjye maze igihe nsara yemwe ba mureke umusazi sha mureke umusazi nanjye nibwo nyoroherwa muri ino minsi haleluya mwuka w'Imana ni mwiza kandi muri situation zose umwuka zakumenyesha uko wewe n'umwuka muzabigenza oya vuga ngo nge n'umwuka haleluya nge n'umwuka tuzamenya uko tuzabigenza Imana ishimwe haleluya icyakurikiyeho ni iki rero Dawidi aravuga tumva mana naragiye intama za data nkarwana n'intare nkarwana n'iki ni dubu ntabwo nigeze mba mu buzima nk'ubu intare yaraza gukampa imbaraga nkayirwanya nkayinesha nkayambura intama nkasigara mvura intama ariko intare nayirangije yego muzanteye zose nta nimwe ntahanye ngo irokoke ariko umugabo aranzonze kandi wicaye mu ijuru urimana mfite ibibazo biri nkubaza icya mbere nakugejeho icyifuzo cy'uko nkeneye ubwami cyangwa ubuyobozi ibi bintu birimo kumbaho nigeze njyewe nkora lettre de demande nananditse njyewe usibye no kwandika wigeze umbona namwe icyo cyifuzo cyo kuba naba umuyobozi ijambo rya kabiri umuntu wese wasuzweho amavuta amera ukomeze abahwacya ndakubaze rero ngo uvuge iyaba ari nk'umuntu w'umugabo ngo dusubizanye nkubaze uhita unsubiza mbega none ntuvuga rero kandi ntawe ukuvugisha utabishatse icyo kibazo ariko reka nze nkwereke reka nze njye kubaza wayansu tsosha haleluya ubu ndafata inzira ngende impamba ni yanjye itike ni yanjye njye kubaza uwagize ate wayansutse nta bucuti twagiranaga nta relationship twagiranaga yaje ati ndajyewe rero nibwo yagiye ajya hehe aho bita inayotirama kwa Samweli agerayo arabimubaza nk'uko tubivuze mu kanya ati ndagusaba ngo umbwire uzi wacu ntabwo wansanze mu rugo nawe ubwawe urabyibuka ko uzi wacu utansanze mu rugo kuko sinahabaga kandi wamaze kugenda bambwiye ko bakweretse abahungu bose bari mu rugo kuki utimitse abo baguhaye wangendagaho ngo muntere ibibazo narinje ngo nsobanurire umbwire ibyo nuko bimera ese iyo bibaye ku muntu abyifata mate mbese mpagarare nte muri make Samweli ngo aramuganiriza haleluya izina ry'Imana rishimwe aramubwira ati nuko amavuta amera ashaho umwana burya wumva ari amavuta nuko amera mama ariko humura mu itangira rya yaravuna ariko nyuma bigira gutya bikaryohamo sifa kwa Mungu yumaze kwicara ku ntebe y'ubwami bagutura amaturo amena wicaye mu nzu y'ubwami ufite abantu tuma haleluya wogera igihe ukaryamira igihe ukarira igihe ugafata breakfast ukaza kurenza mu masediwana ubu biracyari mu minsi ya mbere amavuta abagoranye ariko hari igihe kizagera imbere rwe ubwo bizabaho nati bizabaho ye oke ntacyo reka nihanganura nkomeje ariko nakomera bwose sinsubira kwande sinsubira itoke bawicaye aho ngaho dusenga Imana ubwo Imana nibibona yuko urugamba rurangiye irarushyiraho iki iherezo reka irushyiraho iherezo rero koko ngo inkuriza kugera kuri Sawuli yuko Dawidi ari hehe ari Nayotirama kwa Samweli
ahamagara abahungu b'abasirikare avuga ati muze shambatume mugende mugote na Yotirama yego muyigote muze munzaniye Dawidi ariko mumuzana ari mayiti sinshaka kubona Dawidi agenda Dawidi sinkimukeneye acuranga sinshaka kumwumva na gitari sinshaka kumwumva mu ryambere cyangwa ry'akabiri cyangwa base nge mbone Dawidi amasa ahumbije ashinyitse amenyo byarangiye yarumye baragi nibagi ahungu w'abasirikare sha bakoze imirimo baza kazi bahingutse nka ngo bakubisa amaso kuri Nayoti sifa kwake bwana ngo umwuka uwiteka yari yakwiriye kuri Nayoti yuzura mu nzu ya Samweli arasohoka yuzura mu rugo n'inyuma y'urugo munsi na n'epfo mu gashyamba akakombe kose akabande kose kagote Nayoti ngo kari kuzuye umwuka gusa mwuka nawe ngo ababone rero sifa kwake yambuka cyo bakubita igitsiburira abakubita ikibatsisha mwaratangiye atiragide mana ishimwe jambo ry'Imana rirambwira ngo ubayoboye aravuga ati we uwumva ashaka kurinda magara anagira ate akate sinjye guhangaha iri shyano ry'indimi hari mwajyaga munyumvana sinjya ntitira ariko uyu munsi ikintu kinditije ndakibaza Sawuli kabisa manishi ngo bagezeyo amen bamuhaye amakuru nyakubahwa ntabwo twavuga ngo urugendo rwawe rwiza mu byukuri dufite isonzi zo kuguha raporo kuko twayobewe imbaraga zihari ahantu kabisa bo mu byukuri urabona gasozi gateganye Nayoti ndatune kabona umuntu arimo arakageraho agahita afatwa umwamatse nawe se nawe afande nawe ngo nange ye natitiye ndajegera ndajegera icyombo kiva ku murongo umwamatse se niko ku buryo wahindutse umusivile baragiye ngo barebe kuri Nayoti Ngati kuku ndatatiravuze iti irakwimitse iravuze iti uzaba umwami iravuze iti uri umuyobozi iravuze iti ukwanga nange nzamwanga iravuze iti uzayobora lagide mukate baragaruka batanga raporo Sawuli arabareba aravuga ati bo angaha je dois prendre la décision ikimo bwo kugifatira umwanzuro ukakaye myself nje nyine niyemeje kwigirayo asoni amakosi mwakoze yose yewe ndigira hanyuma ndebe ibyizo mbaraga ariko aho ziri zikabaga zitumva ya niwe yadutegereje ahubwo aho uzira we turakogera imana ishi araje Sawuli nk'umuyobozi nk'umwami ariko ati ntagire nungi inyuma sike ngo murandinde uburinzi nyabaki bijyana cyane nyine gusa ngo agera aha mwuka aramwitondera maze aramutunganya mu gipfura sha mu kinyabupfura akabyara mwuka wera umwuka arakabyara byaje nka gusa mwuka aramwita ati ijambo rya mbere amina arabanza mukura mikamba iriki hasi rogera shegera kuyemo ingofero shyira hasi asigara uko nyina yamubyaye ubusobanuzi bwa bibiliya buravuga ngo buri kintu cyose arimo akuramo umwuka arimo yambika nyiri imyenda kandi agahantu uravuga ngo uwiteka aravuze ngo arakwimitse ngo kukumeza uko umutima we ushaka azenguruka inzahanura mu gitondo bwagiye gucya ubuhanuzi yaburangije bwamushizemo uwo munsi yavuye aho ajya mu rugo arongera yambara indi myenda
agaba igitero yego aho bitigiriboa nagezeyo ngaho abafilisitiya bamutsinze baramurasa ntibamuhuhura ntibamuhorahoza yinginga umusore umutwaza intwaro aramubwira ati mbabarira muhuresha mbabarira nsogote ntagwa mu maboko y'abatakebwe ngo umwana aritakuma bari bamurasha umwambi mubi cyane umwambi bita ingobe uwo wamuhuye rero niwe waje avuga ati ubwo Sawuli apfuye ingoma ihawe nde Dawidi reka njye kumukeza gukeza no guhakwa azaririmba ngo nyakubahwa ngo Imana yaguhaye ingoma ngo Imana yakuyeho umwanzi wawe ari maseka Imana yagukijije umwanzi wawe unatinde umwanzi nyine Sawuli yapfuye ye aguye he ataguye igiriboa kandi njye umwihuhuriye ntago ari inkuru y'imbarirano ni njye umwihuhuriye Dawidi ati ukabivuga ushinyika urabika umwami nkuriya wimikishijwe amavuta ushinyika sha ariko uravugisha ukuri ni wowe umwisha ni njye umwihuhuriye kabisa urumva se bagufungi igitambaro mu maso bakujyane nyuma aho bamujyanye niho bamurangije ntiyagarutse kuko yabitse umwami aseka uwo munsi uko Dawidi yakiriye inkuru yimbitse ibikande Sawuli ngo byongeye kwereka Imana neza umutima wa Dawidi amena mva ikindi yakoze ahita ashyiraho korari indirimbo ivuga ngo dupfushije intwari ibyo byose ngo byeretse Imana umutima wande wa Dawidi mwene data Uwiteka yarahabaye. Haleluya. Dusome umurongo wa nyuma wo muri Zaburi n'ubundi ibice 41 umurongo waho wa 12 iki nicyo kimenyesha yuko unyishimira nuko umwanzi wanjye atavugiriza impundu kunesha ntabwo ari kunesha n'ukunesha Imana ibahe umugisha bende data nta kindi warebera ko Imana ikwishimiye kwigukarangiza si ikimenyetso gushaka umugabo mwiza ukarangiza si ikimenyetso gushaka umugore mwiza ukabyara si ikimenyetso kugira imodoka nziza ugendamo si ikimenyetso graduation ukambara ikanzu si ikimenyetso not gukora PhD si ikimenyetso kimenyetso cy'uko Uwiteka kwishimira nuko umwanzi wawe atazajya ahabwa kuvuza impundu yakunesheje ariko akunesheje kangahe yazanye ubusambanyi uwo munsi ubugwamo azanye umujinya uwo munsi urarakara uwo munsi warakaye ni wo warwanyeho umunsi warwanyeho ni wo wafunzweho umunsi wafunzweho ni wo umwanzi yakunesheje mu buryo bwinshi iragushaka ngo ibane nawe iragushaka ngo ikurinde iragushaka ngo ikwigarurire dusenge Imana rero Mana data wa twese uri mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu turagushimira ko ufite imbabazi z'ibyaha natwe baratubabariye n'aba bari ahangaha wabagirira imbabazi haleluya kuva uyu munsi bagahinduka abana bawe abadakijijwe bagakizwa mu izina rya Yesu Kristo abari baraguye bakabyuka imbabazi zawe zabishobora guhindura imitima y'abana bawe kuva uyu munsi bakakubera abana ubwoko wishimira ndagushimye kubikoze mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo